Takatifuni utkibutsa yuko twese turi ingingo za Yesu Kristo kandi twese twahamagariwe gukora gufasha ubutumwa bwa Yesu Kristo. Kuri ubu ngubu dukunda kumva ko nta wundi Imana izatuma atari njyewe atari wowe. Niyo izatuma. Nitwebwe maguru y'Imana. Nitwebwe maboko y'Imana. Nitwebwe mutwe w'Imana. Mbese aho Imana itutumye aho tugomba kugera byanze bikunze tugomba kujyayo tutijana kandi tudaseta ibirenge. Ubwo butumwa tubuhuriyeho buri wese mu itsinda arimo mu muryango arimo kubera ko twahamagariwe kubaka umuryango w'Imana ariwo Kiliziya kandi tugomba gukora ubwo butumwa byanze bikunze. Ibiryango turimo rero n'umugisha kuri Kiliziya ikaba umugisha ku butumwa bwa buri muryango. Kwitabira ubutumwa dufite ni ingenzi cyane kubera ko biduturukaho Imana ikadukoresha kugira ngo ayo mizero dufite muri Yesu Kristo n'ubuvandimwe bikomere kandi tubikomeze. Imiryango turimo n'amatsinda turimo yubaka Kiliziya ntabwo ari utudini dutoya, ahubwo n'urugaga rw'umuryango n'urugaga rw'abantu bashyize hamwe kugira ngo biyubakire Kiliziya. Ntihakagire rero ikintu cyose cyabahagarika umutima kubera ko Yesu niwe shingiro koko rya mizero yacu. Ijambo rye rifite imbaraga kandi rirakiza. Ivanjiri itwereka ukuntu ubwo Yesu Kristo yari i Kafarinawumu abantu benshi batangariraga ijambo rye uko yabigishaga nk'umuntu ufite ububasha. Ubwo bubasha n'uyu munsi Yesu rero arabufite, ntitugashidikanye. Ntabwo ububasha bwa Yesu bwarangiranye n'igihe yari akiri ku isi, ahubwo ububasha bwa Yesu buragaragara cyane no muri iki gihe. Icyangombwa ni ukumugirira icyizere. Ubwo bubasha ni ububasha butsiratsiza ikibi, bugacecekesha roho mbi kandi bukazirukana. Ububasha bwa Yesu Kristo ni ububasha bwa bundi bucecekesha inyanja, imihengeri yose igacurama, ubwato bw'Imana ari bwo Kiliziya ari bwo turimo bugakomeza. Buri wese agatunganirwa akanezerwa, umutima ugatuza ugaturiza mu Mana. Mu yandi magambo, Yesu Kristo ni ufite ububasha bwo kuturokora no kutuzahura kurusha ibindi byose dushobora kuba twakwishingikiriza mu buzima bwacu. Yesu Kristo wenyine ni we ufite ububasha bwo kuturokora no kutuzahura. Afite ububasha bwo kudukura mu nzara za sekibi no kutuvana mu bibi bidushikamiye. Ibyo ari byo byose Yesu Kristo ni we ufite ububasha bwo kudukuramo. Ubwo Pawulo Mutagatifu yandikiraga Abanyafilipi yarabwiye ati ntimugire ikibagari ku mutima, ahubwo nimumenyeshe Imana icyo mukeneye cyose muyisenga muyinginga munayishimira. Ibyo tubisanga rwose mu yandikiye Abanyafilipi umutwe wa kane umurongo wa gatandatu. Natwe rero nibyo twifuje ko twiyibutsa uyu munsi. Ibyo ariko tukabikora byose mu kwemera imbere y'ibyo bibazo twahoze tuvuga byugarije isi natwe bitwugarije ndetse n'ingorane abantu bahura nazo muri iki gihe. Muri ibyo byose ukwemera nicyo gisubizo n'isoko y'ihumure. Ukwemera dufite, ukwemera kwacu tugomba kubungabunga, ukwemera tugomba guhora dufasha kugira ngo tukugaburire gukure. Buryo ukwemera kwacu kuva turi abakristu, ukwemera kwacu kugomba kubungwabungwa. Uko dukenera kugira uko tugaburira umubiri wacu kugira ngo ukomere, ni nako n'ukwemera kwacu tugomba kukugaburira mu mibereho yacu ya buri munsi. Iyo utagaburira ukwemera kwawe kurage gushobora kuyoyoka, cyangwa se ukwemera ubuzima bw'ukwemera bukarwara bwaki. Ukwemera kwacu rero kugomba guhora gukura igihe cyose tukakugaburira, kandi umuryango wacu Kiliziya Imana yadushyizemo yaduhaye idufasha koko gukuza
no kubungabunga uko kwemera. Ukwemera nicyo gisubize rero nifurizuka bya Yesu Kristo. Nukwemera dukesha kumva no kuzirikana ko turi abana b'Imana igihe cyose. Ukwemera nkuko niko dukesha kugirira Imana icyizere. Ntabwo uti cyizere. Akenshi usanga abantu akantu gato kaza akabageraho bagahungabana bagatera Imana icyizere aho kugira ngo bafate umwanya wo kuyikurikira kuyisenga no kuyiyambaza. Ntabwo rero tugomba kwishimira ko ingorane zacu arizo zatunesha. Twishimira ahubwo ko Imana iraje irajwe ishinga no kudushakira icyiza. Ukwemera nk'uko sukwemera sukwirema agatima gusa cyangwa se ngo twikirigite duseke, ahubwo gushingira ku byo Imana yakoze ndetse no ku by'ijambo ryayo ritubwira. Ijambo ry'Imana ryongera kutugarurira icyizere kandi rigaha umurongo ubuzima bwacu. Ubwo tugeze ku gaciro k'ijambo ry'Imana bakristo bavandimwe, umuririmbyi wa Zaburi niwe agira ati iyaba uyu munsi mwakundaga kumva ijwi rye ntimunangire umutima wanyu. Tubibona muri Zaburi ya 94 umurongo wa 6 kugeza ku wa 7. Ijambo ry'Imana ritugaruramo amizero kandi kuribaho indahemuka bikaduha gukomera. Yaba uyu munsi mwakundaga kumva ijwi rye ntimunangire umutima wanyu. Kumva bivuga gutega amatwi. Gutega amatwi cy'Imana itubwira. Gutega amatwi tubwiza Roho Mutagatifu. Gutega amatwi ni ikimenyetso cy'umuntu ushaka kumva. Dusoma kenshi mu byanditswe bitagatifu cyane cyane mu Isezerano rya kera, aho abahanuzi cyangwa babwiraga umuryango w'Imana bavugaga bati tega amatwi Israheli, tega amatwi. Ni ukuvuga itonde utekane icyo ngiye kukubwira kijye mu mutima wawe. Niryo jambo natwe ritubwirwa uyu munsi. Tega amatwi wowe runaka. Gutega amatwi. Tega amatwi Imana mu ijambo ryayo. Iyo ute ganira. Iyo uganira na mugenzi wawe utamutega amatwi mugashaka kuvugira icyarimwe mwese ntabwo mwumvikana. Ariko iyo ufashe umwanya wo gutega amatwi nibwo ubasha kuganira. Tuzi ko rero isengesho ridufasha kuganira n'Imana. Aho ngaho rero iyo tubaje gutega amatwi nibwo tubasha natwe kugira icyo tubwira Imana kandi nayo ikatwumva. Twibuke ko muri iki gihe duhimbaza sinode ikintu cya mbere tubwirwa ari ukumenya gutegana amatwi, atari ukuvuga gusa cyangwa se ngo buri wese ashake gufata ijambo. Gutega amatwi nicyo kintu cya mbere. Mu majwi menshi duhura nayo, mu majwi menshi asibanira mu mitima yacu, mu majwi menshi yuzuye amakaraza y'ubuzima, buri munsi duhamagarirwa gutega amatwi ijwi ry'Imana kandi tukaryumva. Bityo rero uko turi kura mu ijambo ryayo, uko tubasha kurisoma tukarisobanukirwa tukaryumva neza, niho Imana iduhumuriza kandi ijambo ryayo rikatwibutsa ko Imana itabara. Imana itabara mu gihe abantu bamaze kwiheba. Twibuke mu gitabo cy'Imuka Misiri, aho umuryango wa Israeli uri mu magorwa akomeye mu Misiri, Imana ikavuga iti narebye amagorwa y'umuryango wanjye none ndamanutse nje kubatabara. Aho ngaho rero natwe baduha amizero yuko Imana idutabara umunsi ku wundi, nk'uko yatabaye umuryango wa Israeli, nk'uko yatabaye umwami Dawudi igihe yari ahanganye n'umufilisiti Goliyati, nk'uko yamutabaye nanone igihe yari akurikiranywe n'umwami Sawuli ngo amugirire nabi. Ese aho
ijambo ry'Imana ba Kristo bavandimwe turaritunze Bibiliya twayigize intwaro yacu ejo wundi Paulo mutagatifu twibutsaga intwaro tugomba kwitwaza mu Kristo bwacu ijambo ry'Imana turaritunze hanyuma rikatubera nk'intwaro natwe twitwaza umunsi ku wundi aho nidushakira ibisubizo ahandi kandi tubishyize ku ruhande niryo rero ryagombye kutuyobora kandi rikatumurikira ibyo rero ni ikintu gikomeye cyane kitwibutsa ko kubana n'Imana n'ukuyimenya ntago wamenya Imana rero udasoma ijambo ryayo kandi utazi Imana ntushobora kuyikunda ntawe ushobora gukunda uwatazi ntago bishoboka Imana rero kuyimenya aho bitubwirira ubwayo imiterere yayo imimerere yayo ni mu ijambo ryayo byanze bikunze rero iryo jambo ridufasha kumenya Imana no kuyikunda muri iki gihe maparuwasi anyuranye aragenda hashingwa ishuri rya Bibiliya amashuri ya Bibiliya ese turayitabira cyangwa se tugumana bya bindi bikeya byacu dufite oya twitabire rero ayo mashuri ya Bibiliya kugira ngo dusobanukirwe neza n'ijambo ry'Imana hanyuma ribashe kutuyobora umunsi ku wundi iyo tutarizi neza ahubwo ugasanga hari abashobora kuba bayobyugwa no kwishingikiriza ibindi bintu ngo byasomwe hirya no hino rimwe na rimwe bikaba byabatera kuyoba no mu miryango yacu tugomba kwitonda mu miryango yacu ituyobora ku Mana kuko hari igihe dushobora kuba twayoba bitewe n'uko tutasobanukiye n'ijambo ry'Imana ahubwo tukaba twagerewe n'ibindi bitabo twishingikiririzaho kandi byagombye kutuyobora neza ku ijambo ry'Imana ikindi rero kandi ni ugukomera ku isengesho ijambo ry'Imana n'isengesho ntabwo bitana ijambo ry'Imana n'isengesho ntabwo bitana twakire umushumba wacu iricyubahiro Arkiepiskopi Kardinali Antoine Kambanda twicare e navugaga yuko ijambo ry'Imana ridatana n'isengesho ijambo ry'Imana n'isengesho ridatana isengesho ni isoko ikomeye y'amizero rikaba imbaraga zikomeye za roho umuntu usenga arakura kandi agakomera mu kwemera mu kwizera no mu rukundo yafunguro rya roho nko twavugaga n'ukwemera kwacu rituruka ku isengesho umuntu usenga rero arakura gakomera isengesho riratuzamura rikatugeza ku Mana kandi kwibuka ko Imana ihari no mu bihe by'icura burindi isengesho ridufashamo cyane bavandimwe burya rero tujye twibuka ko igihe twagoswe n'ubwoba ugushidikanya ugusikamirwa cyangwa se ibindi bibazo tujye tuganiriza isengesho papa Benedikto wa 16 atubwira ko ati igihe nta wundi unyumva Imana yo ibikinyumva igihe wumva ko isengesho ryawe burya ritarenga umutaru nibwo Imana ibuguteza amatwi kurushaho arugira gutya ati ndumva ndubutayu ati ndumva umutima wanje warabayibuye reka da cyo gerera Imana iba yamenye rwa rutare iba yarumenye ahubwo akaba aribwo ikumva kurushaho mujye rero mwibuka gufata akanya ko kuruhukira muri Nyagasani kandi mubonere muri we amahoro mukeneye
umuririmbyi wa Zaburi abitwibutsa agira ati mutima wanje shakira amahoro iruhande rw'Imana yonyine kuko amiringiro yanjye yose ariyo akomokaho niyo yonyine rutare rwanjye n'agakiza kanjye niyo buhungiro butavogerwa sinteze guhungabana kuko twabiririmbye tugitangira usibye rero kubisengesho rituma tuba imbere y'Imana tukayitega amatwi kandi tukaganira nayo isengesho ridufasha no kubwira Imana ibyo dufite ku mutima wacu kandi rikatubera kanya ko kunga ubumwe nayo isengesho rigenda rigahuza umutima wacu n'umutima w'Imana n'Imana ubwayo mu kwishimira rero amizero dufite muri Kristo birakwiye rwose ko tubonera umwanya uhagije nyagasani mu isengesho kumenya gutuza mu byo mu buzima bwacu bwa buri munsi muri bya biri duhangayikisha kumenya kubyikuraho hanyuma tukahakanya Imana tukatuza mutima wacu tukazirika iryo jambo ry'Imana ngo twayivugaga tukagira umwanya wo gushengerera kuvuga ishapure na rozari nkuko tuza kubigariraho nanone mukanya ibyo rero kumenya guhura n'Imana mu isengesho mu ijambo ryayo nibyo biduha kumenya koko icyo duhamagariwe mu butumwa bwa Kiriziya kubera kudahura nayo mu isengesho mu ijambo ryayo ntabwo ushobora kumenya ubutumwa ufite kandi iryo sengesho ni naryo ridufasha niryo soko y'ubwo butumwa bwacu ari igihe dushobora gukora ubutumwa ku buryo bwacu bwa kimuntu ibyo ntabwo bihagije byanze bikunze tugomba gukura imbaraga muri iryo sengesho duhuriramo n'Imana twirinde rero ko hagira ikituyobya kikaba cyatubuza kubona neza urukundo rw'Imana muri twebwe idufitiye hari ibintu byinshi bishobora kutuyobya hashobora kubaho muri iki gihe ubuhanuzi bw'amanjwe hashobora kubaho kwakunda abantu birukanka muri byinshi bagendeye kuri kwa kwiheba nyamara amizero yacu ari muri Yesu Kristo ntabwo rero tugomba gutandukana na Kiriziya n'ubutumwa bwayo kuko ari Imana itubwi iduhera umurongo na cyakerekezo cy'ubuzima bwacu twahoze tuvuga nituzagirayo na rimwe twitandukanya na Kiriziya umubiri mayobera wa Kristo umubiri w'Imana wa Yesu Kristo nitukitandukanye na Kiriziya n'abashumba bayo kubera ko Imana ibakoreramo ikaduha umurongo n'icyerekezo tugomba kubaho mu buzima bwacu bavandimwe rero tujye twibuka kandi ko dufite umubyeyi udukunda bifite iyo umubyeyi udukunda umubyeyi muzira nege nawe wagize gute aha siyo mizero yacu se ku musaraba Yesu Kristo yaturagije umubyeyi we aduha umubyeyi uruta abandi abwira Yohana ati mwana dore nyoko abwira na Bikira Mariya ati dore umubyeyi wawe ntidushobora kwitandukanya n'umubyeyi ndetse Papa Francisco niwe uvuga ati uwanze kwemera Bikira Mariya nk'umubyeyi we aba ari impfubyi. Iyo udashaka ko Bikira Mariya kubera umubyeyi uba impfubyi. Dufite rero umubyeyi wacu ubwo bupfubyi ntibubaho ntibushoboka. Nituzi se mu ngo iwacu mu miryango yacu. Iyo bone uyu mwana ashaka gusaba ikintu papa we ashaka kugisaba se akenshi aca kuri nde kuri mama akagenda akamubwira akamwongorera mu gutwi ati umunsi abiri iki n'iki kandi bigakunda none se twe ko dufite umubyeyi niki cyatubuza kumwiyambaza no kumwiyegereza
igihe cyose kubera ko aduhakirwa ku Mana. Muri iyi minsi twashoje ukwezi kwari ko arahariwe Rosari. Ariko ni bigomba guhagararira aho ngaho bigomba gukomeza. Bikira Maria tumubona kenshi mu byanditswe bitagatifu agaragara mu buzima bwa Yesu Kristo. Niko riragaragara no mu buzima bwacu igihe ibazo byaturenze igihe twasumbirijwe niwe utuvuganira. Twibuke ikana ka Galileya ari mu bukwe akabona ko ikimwaro kigiye gukora banyira ubukwe akabasabira abwira abaherereza akavuga ati icyavuga mu gikore icyavuga mu gikore. Bikira Mariya dutungira gatoki akatwereka icyo Yesu Kristo mizero yacu avuga tugikore. Abatwigisha kumvira abatwigisha kubaha no kumenya icyo Imana ishaka. Mu gusoza rero bakristo bavandimwe ndagira ngo ngaruke ku byo twaganiriyeho vugane dukomere ku isengesho dukomere ku bikorwa by'urukundo dukomere ku masakramentu dukomere ku butumwa bwacu dufite mu miryango yacu no mu matsinda tubarizwamo dukomere kandi ku mubyeyi Bikira Mariya ariyo mukanya twavuga tutubonereho igihe cyose gushishikarira kuvuga ishapure na rozari kenshi twibuke uko kwitabira ingendo nyobokamana ari ku giti cyacu ari mu matsinda ari mu rwego rwa diocese cyane cyane noneho ku buryo bw'umwihariko muri uyu mwaka duhimbazamo yubire y'impurirane y'imyaka 2025 yo gucungurwa kwacu ndetse n'imyaka 125 inkuru nziza igeze mu Rwanda. Twihatire kugenda tugara mu muryango w'impuhwe kugira ngo impuhwe z'Imana zidusesekareho. Tuzi ko iyo miryango y'impuhwe yafunguwe mu turere twikenura bushya twose. Twihatire rero gukurikira icyo Kiliziya itubwira twihatire kumva icyo abashumba bacu batubwira maze Bikira Mariya nyina wa Jambo umwamikazi wa Kibeho akomeze atuyobore. Shimwa mwami wacu.